Mfashe uyu mwanya ngira ngo mbisegureho bakunzi ba filime. Umukire w'umumiliyoneri yihinduye umukozi wo mu rugo, episode cyangwa se part 8 niyo mutegereje muri benshi. Inyura kuri YouTube channel Press Version ndetse no kuri uyu muyoboro. Mu by'ukuri rimwe na rimwe iyi ni filime rero tugaragaramo bitewe n'akazi kenshi cyangwa se umwanya uba wabuze. Ntimujye mugira ngo ni ukubiseguraho cyangwa se ni ukubatera umugongo. Filime rero uyu munsi kuwa mbere ku itariki 3 Gashyantare 2025 irabageraho itinzeho gakeya cyane, irabageraho mu masaha y'ikigoroba saa 8 zishyika saa 9. Mwihangane rero, ni itangazo twari twifuje kubagezaho nka team yacu y'umuryango mugari wa Price Version. Turabakunda cyane. Iyi filime namwe mugenda muyikurikirana uko bwije n'uko bukeye. Gusa iyi ni filime igamije kubigisha ariko nanone mwidagadura, ariko ahanini icyo tugamije ni ukubaha ubumenyi, kuko ibi byose bigenda bibaho muri iyi si dutuye umunsi ku wundi, uko bwije n'uko bukeye. Itangazo rero nagiraga ngo mbahe bavandimwe ni uko uyu munsi iyi filime rwose episode 8 cyangwa se part 8 cyangwa se igice cya 8 iri busohoke, gusa iri busohoke itinzeho gatoya cyane. Iri ni itangazo twe twifuje kubasangiza abakunzi b'umuryango mugari wa Press Version. Ni filime nziza cyane, imwe mu zikunzwe hano muri sinema nyarwanda, kandi turagushimiye cyane wowe wumvishe iri tangazo. Kandi ndakeka ntashidikanya ko umuntu wese wifuje gufungura iri tangazo ngo uryumve ni uko ukunda iyi filime yitwa Umukire w'umumiliyoneri wihinduye umukozi wo mu rugo. Rero kora share kugira ngo n'abandi bamenye iri tangazo, kuko muri commentaire tugenda tubibona bamwe batubwira ko ari uko birengagiza cyangwa se ari uko tudashaka kubaha filime. Ntabwo tuba tworohewe natwe, tuba tugomba kubaha iby'ingenzi kandi bikwiye. Editing rero nayo iba yabaye hatari ndetse na shoot. Reka tukubwire ngo duhure kuri ayo masaha rwose, ntimugire ikibazo, filime irarara ibagezeho kandi turizera ko muri buryoherwe muyakirane yombi. Muradukunda, turabibona cyane. Wibuke gukora share kugira ngo n'abandi bamenye iri tangazo, kuko rwose muri commentaire iyo mwandika muvuga ko tubatenguha biratubabaza cyane. Natwe nta ruhare tuba twabigizemo, ntako tuba tutagize. Turagushimiye cyane rero wowe wumvishe iri tangazo. Mu by'ukuri icyo twakubwira ni uko filime iri busohoke ku isaha y'isaa 8 zishyika saa 9 kuri iyi tariki ya 3 Gashyantare 2025. Ni filime rero Umukire w'umumiliyoneri wihinduye umukozi wo mu rugo, episode 8 irabageraho neza cyane. Twifuze ko muri buryoherwe kandi reka tubyizere, turabyifuje muryoherwe kandi turabyizeye. Mukomeze kugubwa neza aho muri hose mu mpande enye zigize isi, mukurikirana iyi filime yacu uruhererekane igamije kubigisha. Turabakunda cyane, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.